걸고 이열했었던 Uyu mukobwa yakundanaga n'abasore babiri yatendekaga. Ha! Amagambo, umukobwa wapfuye ngo yatendekaga abasore babiri. Ninde wamwishe? பூட்டி இருந்த வீட்டுக்குள்ளேயே லைலா இறந்து Mbese bano basore babiri bakundanaga n'uyu mukobwa Layila, umwe muri bo niwe baramwishe cyangwa yaba yarishwe na manager we kuko yamusabaga ko baryamana umukobwa akanga? லைலாவை யார் கொலை பண்ணாங்கன்னு எனக்கு தெரியும். Ntabwo nigeze nica Layila fani. Ha! Ababazwa bose barahakana. Umukobwa we ati nanjye nari umuntu nk'abandi, naricwa n'umwicanyi w'umusazi narahura nawe nzi ngo ni umuntu. இன்ட்ரெஸ்டிங்கா மாறுது. Afana ati kino kirego gitangiye kuryoha. Vijay Antony. சேர்த்த ஆசைகள் எத் Ati uko waba ukomeye kose, குவித்த கனவுகள் எத் imbere y'urupfu twese turatsindwa. ஒளி Dore ukuntu bakise Korayi. Korayi bivuze umwicanyi, ariko wa mwicanyi w'umusazi. கன Ruharwa, serial killer mu Cyongereza. Kano gahinde bakise Korayi ni gashyashya nakuye umwaka. Iki cyumweru kamaze kugera kuri ya website கனவு w.agasobanuye.store. ஒளித்தரக Ubyandika neza nk'uko uyibona hasi kuri screen yawe. Kuzireba ni ubuntu kuri iyo website yacu, no kuzidownloadinga yo ni ubuntu. Ninde wishyuye umukobwa bita Layila? He! Ni manager we.